uyu mwuka ni mubi ni nawo ko imana yahereyeho imbwirango ntegura iki cyigisho kuko nawo yawunganijeho ukuntu ukomeye ni umwuka wa Satani uri no kwinjizwa n'abavuga ngo isi turi mu none si iyo y'iwacu tuzi mu atugi iwacu mu ijuru za nshya ndabasuje mu izina rya yesu amahoro y'imana n'abane n'amwe nitwasabyezo pamfile ndi umugabo ufite umudamu umwe n'umwana umwe kandi ndakishijwe uyu munsi nagira ngo tuganire ku ijambo ry'imana ariko reka tubanze dusenge kugira ngo imana ibane natwe muri byose imana mu izina rya yesu ndagushimiye kuko unyemereye kuvuga izina ryawe ndetse unyemere no guhagarara mvuga mu mwanya wawe ndakwinginze unyuzuzume uko wawe wera kuko umwuka wawe wawera n'uzi iby'imitima yose ikurikiye kiganiro yibwira ndakwinginze rero anyuzure hanyuma kandi n'imitima yabo azabyumva bose ndayisabiye kugira ngo ibe imbibe nziza mpano uyihinge uyihinge neza uyihinge neza kugira ngo bibemo imbuto aryo jambo ryawe urakoze mbisa imana mu izina rya esu amenyo uyu munsi nifuje ko tuganira ku ijambo ry'imana rifite intego ivuga ngo ese mu by'ukuri kunyurwa ni iki ni iki umuntu yakora kugira ngo anyurwe ni ijambo dusanga muri bibiliya ariko kandi no mu gihe numvaga umwuka wari arishyize ku mutima wanjye cyane nk'ukwiriye kuriganirizaho bene benedata intore z'imana dufatanyije uru rugendo rujya mu ijuru nagerageje kubaza abantu bize ibigendanye n'icungamare n'icungamutungo mbabaza ikintu cyitwa kunyurwa bacyumva guti kuko usibye uko abantu bose bazajya babibaza njye ntabwo ari byo nize ntabwo nizi icungamare n'icungamutungo nibuze ngombi mbizi muri iyo mvugo ariko ikintu cyaje kuntangaza ni ubusobanuro bampaye kunyurwa ijambo kunyurwa ntabwo kunyurwa ntabwo ari ibintu byizana cyangwa se ngo umuntu abe yarabivukanye ahubwo mu by'ukuri ni ibintu byigwa kandi umuntu abyigishwa no kureba cyangwa n'imirimo itangaje imana ikora mu bantu bize ibigendanye n'icungamutungo n'ibaruramari bavuga ko nabo babyiga ariko ikintu cyatangaje ni uko bagaragaza ko mu materewreme cyangwa mu mvugo zavuzwe n'abahanga mu bigendanye no gucunga umutungo no kubarura imari bagaragaza ko kunyurwa kutabaho ibyo umuntu byose akora n'ibyo agerageza gukora byose ari ukugerageza guhaza uko kwifuza ariko kutajya kubaho aricyo gitera bamwe kujya kuguhaha mu isoko bakagura imyenda y'amoko menshi ni ukugerageza guhaza cya kintu kimurimo gihora kimusaba abantu bagategura ameza ariho ibiryo by'ubwoko bwinshi ni ukugira ngo bahaze kwakwifuza kubabamo kuko ndamutse ntetse ibirayi nkabitogosa mu mazi nkabishyira hariya nkateka udushyimbo ku ruhande nkateka utudodohara ku ruhande nkateka udukarito nkadushyira nkaturapa nkadukora kwa kundi n'umuntu nawe uri bu ry'imvange y'ibyo bintu yabitekanye byose barariye kandi bari ibintu bimwe ahubwo ngewe kubera ko numva nyine kubera nshaka kwihaza cyane ngo nezeze umutima wanjye ko n'ibiryo byinshi bitandukanye nabitetse mu buryo bwinshi butandukanye reka ntatinze kuri izo mvugo z'abahanga mu bigendanye no gucunga imari no kubarura imitungo reka twinjire mu ijambo ry'imana ese ijambo ry'imana rivuga iki ku kunyurwa kuko mbere y'uko ninjire mu ijambo ry'imana mu bahanga bose nabajije bambwiye ko kunyurwa kutabaho mu buryo bwo mu isi ahubwo bahora bakangurira abantu nyine guhazi iraririza aka kanya iraririje ugomba kurihaza utekereza ko n'irindi mukanya riri buze niryo ugomba kurihaza binarangira umuntu arinda apfa arinda apfa uko atageze ku kunyurwa ari igitabo na cyamamazwa cyane nacyo ni ikigendanye n'ukumva abantu bakira ariko ikintu cyantangaje uko mu magambo amwe bavugamo bagaragaza ko kunyurwa cyangwa kumva unejejwe n'ibyo ufite ari uburwayi cyangwa ububwa ntabwo watinya gukoresha iryo jambo ahubwo bagaragaza ko ari umuntu akwiriye kubaho ibyo afite ashaka n'ibindi byiyongereyeho n'ibindi byiyongereyeho hanyuma iyo nzara n'inyota byo guhora ushaka kwigwizaho kwigwizaho ngo ari byo bitera abantu kugera ku bukire hanyuma kandi ntibita ku nzira yose byagira uyu mwuka ni mubi ni nawo ntekereza ko imana yahereyeho imbwira ngo ntegure iki cyigisho kuko nawe yawunganijeho ukuntu ukomeye ni umwuka uri ivugabutumwa ni umwuka Satani ariko uri mu mbabwirizabutumwa benshi uri mu ba pasitori uri mu bavugabutumwa basanzwe uri mu byiciro byose by'abahagarari imbere y'imana n'imbere y'abantu bavuga mu izina ry'imana nimuvuge ngo tuzakira nimuvuge ngo nzabigeraho nimuvuge ngo imbere niheza niba ubonye uyu nkuku kuntari mubi ntera ubwoba nsigaye mbona barokore apasa ahantu hari amazu meza hagati hagati iriya nzu nayo niyange ndabyibuka cyara tukiri abana hari ahantu twajyaga tujya guhinga noneho twambutse kaburimbo noneho mu gihe wacu bari guhinga twebwe tukaba twicaye ku muhanda turi kubara twara sinzi ibivugane rero kuko ntazibuka izo twakoreshaga icyo gihe ariko reka tumere nk'aho twabetingaga twaravuga ngo ngewe ubwo izi hano ni izanjye undi nawe ati izituruka turuka hano ni izanjye tukicara tukarushanwa eee byabaga ari ibintu bikomeye kuko waba ufite ishyaka ryo imana impanuka imana mbabare izituruka muri kano kaboko n'izituruka hano z'ibizanjye rumva kuko twari dutuye umuhanga ariho mvuka umwe yaravugaga tubwo izituruka mu gice cya butare ziraba ari zo zanjye undi nawe izituruka mu gice cya kigali ziraba zo zanjye noneho tukamera nyine yari ishyaka rikomeye tugahaguruka tukanarwana tukanabisengera mfasha nyine izituruka hariya ziba ari zo zanjye byari ibintu bikomeye hanyuma uwo mwuka mubi wo gukangurira abantu kubere kuko ubutunzi bagomba kububona bagomba no kubushaka usigaye utere abarokore bamwe guca ku modoka nziza ukumva umuroko waravuze ati iyi ndayifashe mu izina rya esuwime nayibaye yanjye yakaca ku nzu nziza umuntu yiyubakiye ati ino nzu ndayifashe nayo mu izina rya esuwime nayibaye yanjye kubera uwo mwuka ni umwuka wa Satani uri no kwinjizwa n'abavuga ubutumwa mbibutse ko ibi ndabivuga nabisubiramo kuko biri no mu gitabo nanditse ntabwo ndagisora ariko cyo namaze kucyandika ku bigendanye n'ubutumwa ubutumwa ntampaye uko yanambwiye kuganika mu gitabo nacyo ntacyanditse ndacyari mu myitego yacyo kugira ngo ndebe ibishoboka byose kuko cyasohoka ariko ku kirangiza ntacyirangije kuko ibi biratuma nibuka neza ko mu bintu imana yambwiye mu mwuka w'ubugugu abadayimoni bagiye kwinjiza mu itorero kandi biciye mu bantu bazitwa abakozi b'imana ku buryo ko turabimana ariko atanu baba batoye kugira ngo batereke mu murimo n'iki kintu kirimo bwira umuntu imbere ni heza nibyo ni mwiyatureho ibintu byiza iyatureho amagambo ararema iyatureho kuzakira iyatureho aba aba wiyaturaho nyine ntabwo ari iby'imana kuhatuyeho ni ibyo wiyaturaho uwo ni umwuka mubi ni umwuka wo muri sisiteme y'isi kandi twe turi abana b'imana ntabwo mbwira abantu kuba abana ebyiri nta nubwo mbwira abantu kutareba ibyiza ngo babikunde ahubwo reka turi iki ijambo ry'imana ribivuga reka dusome mu rwanda uko paha urandikiye aba filipe igice cya kane nakabaye insoma mbereye mu gice cya gatatu mu by'ukuri kuko ni amagambo afite ukuntu yuzuzanya duhereye ku gice cya gatatu umurongo wa karindwi twakayasomye yose aho paha uravugaga ku guhumbi bw'isiko bwo gutunga kirisito ndetse akomereza mu gice cya kane ariko kubera ikibazo cy'igihe muhana ninginga abantu kwa ngo bakunde gusoma bibiriya kuko umwanya w'ijambo ry'imana umaze kuba muke cyane kuko hanze hari ibintu byinshi biryoshye amaso y'abantu bene byo ari no gukurura amaso y'abana b'imana kwa ngo babibyinjiremo abafilipi kane cumi na rimwe haravuga ngo ibyo simba ivugiye yuko nakenaga kuko uko ndi kose nize kunyurwa n'ibyo mfite nzi gucishwa bugufi nzi no guhe kugira ibisaga naho n'abandi hose ni uko n'abandi kose nigishijwe uburyo bwose uburyo bwo kwihanganira byose ari uguhaga ari ugusonza ari ukugira ibisaga cyangwa gukena nshobozwa byose na kirisito umpimbaraga aya magambo paul yannikaga uru rwandiko yari afungiye muri gereza y'i roma ariko kandi iyo ugerage usomye iki gice cya kane imirongo yaho ibanza iyo tutavuze ko mu gice cya gatatu umurongo wa kane utangira avuga ngo uburyo gutunga kirisito byamubereye ikintu cy'ubutunzi bunini cyane atabona uko asobanura kuko si siyo ntego cyane ngamije kuvuga ngo ngende kwigisha ku kunyurwa muri iyi mirongo twavuze haruguru tumaze gusoma ndetse unakomeje muri iyi mirongo ikurikira ukageza ku murongo wa makumyabiri pawe urasobanura ukuntu umukirisito ashobora kurenga amaganya n'ibihendo aka ntago dukunda kugatekerezaho cyane abarokore dukunda gutekereza ku maganya ariko ntidutekereze n'ibihendo kuko na yesu acira abantu umugani w'umubibyi yaje kuvuga ko imbuto zaguye mu mahwa arizo abantu bumva ijambo ry'imana ariko mu kanya ha amaganya n'ibihendo by'isi mu yandi magambo ibigeragezo n'ibisubizo bikaza bikabakamuramo rya jambo ry'imana bumvishe rero aha paul yari ari kugerageza gusobanurira abantu uburyo umukristo ashobora kurenga amaganya n'ibihendo by'isi mu bihe yaba arimo byose ahubwo agafata icyemezo gikwiye cyo kunyurwa umukiliriya akwiye kwizera imana kuko ariyo iha bose byose kandi ko ariyo itugenera ibidukwiriye paul agaragaza ko kunyurwa atari ibintu umuntu avukana cyangwa impano y'umwuka werahabwa ahubwo birigwa bivuze ko ari umuco umuntu atora cyangwa se yiga bitewe n'ibihe bitandukanye yanyuzemo nk'uko abisobanura mu mirongo ikurikira ahavuga ko yize ukuntu umuntu atunga byinshi ariko nyuma agacishwa bugufi bikamucanga mbese ibintu akaba ari abifite byinshi bikamuca mu myanya y'intoki abireba nyamara ntacyo atakoze ngo abirinde kandi yiga n'ukuntu umuntu abaho ntacyo agira kandi ntako atagira ngo akore nyuma akabona ibintu birakize birizanye biraje rwose ibi bintu paul yari yarabyize arabisobanukirwa ko umuntu ashobora gushora imbaraga zose agakora imishinga ndetse ifatika n'abandi bakoranye umushinga nk'uwe igasagasinga bagakira ariko wa muntu imbaraga zose yakoresheje ntibimuhire igihe kikazagera bigashyira bikizana paul yiga ni uko ushobora kugira ibintu byinshi ukabigira ukiga manajimenti ukaba rwose ukayishaka n'abantu babigize babisobanukiwe ariko ibintu bikaguca mu myanya y'intoki bikagenda kandi ikindi kintu paul agaragaza ko yize gikomeye yize kuba ahantu hatandukanye ahantu henshi hatandukanye ubwo ni ukuba ahantu yishimiye no kuba ahantu hashyizwe n'ibihe by'akarengane mu yandi magambo paul yize kubaho ari mu nsengero bari muri za hareruya yiga kubaho ari mu mapati atandukanye y'izaba abasha gutegura bafu yabasha gutegura ibirori byose no kujya mu birori byose ariko yiga no kubaho mu buzima atabasha kwinjizwa mu rusengero batamwemerera atabasha gutumirwa muri bafu deyi atabasha gutumirwa mu bukwe yewe atakwijyana aho ashaka kubera kw’ibihe ibihe bimushyize ahandi hantu ibyo bintu nabyo yiga kubibamo kandi yubaha imana ibimbisubiremo yize kubaho mu bihe byiza bimunejeje abona icyo ashaka kandi akubaha imana yiga no kuba mu bihe bimubabaje bimuteye agahinda aho imishinga yose yateganyaga yose ipfa yireba ariko kandi nabyo ese mutekereza ko parao mfunkaga nta gahunda z'ivugabutumwa afite paul ntabwo ari umuvugawutima gusa bisanzwe ari na business man yarakoraga yarafite n'ibintu akora bisanzwe bimwinjiriza amafaranga utekereza ko se buriya kuba bataramufunze hari nka nk'iporoje yari afite ashobora kuba afite nk'isoko yagombaga guforonisagagombaga kugemurira ibintu ashobora kuba afite amakomande abantu bamuhaye yagombaga guhaza mu gihe akiri gutegura ibyo bintu ntashobora dufaranga twose yari afite akamufunga aravuga ngo nize kuba ahantu hose araho ndi mu byishimo no mu gihe cy'umubabaro yigishijwe kwihangana akihanganira ibintu byose yigishwa ukuntu ibiryo biryoha ndetse arabirya cyane aryumva biraryoshye kuko paul ari umuntu usobanutse amateka agaragaza ko yaba ari n'umwe mu bantu bakomeye muri kiriya gihe umuntu wakoraga mu nkiko za kiriya gihe yari akomeye yize ukuntu rero ibiryo biryoheho yari abizi azi buri inteko yose iryoshye kuko byanze byemeye ntihabaraga kujya mu maresitora akomeye muri kiriya gihugu yiga ukuntu umuntu yabirya bikamuryohera azi buri bwoko bw'ibiryo bwose hari igihe kera twajyaga dusenga twasonza cyane inzara yakwica ukumva ukumbuye ibijumba cyane kuko aribyo ukumva nibyo yari ari mu mutima no mu mubiri yakwinjiye kuko nibyo bintu wari uzi hari umuntu ugeze adusatsi ukuntu agiye gusenga amasengesho abona umudamu umutambutse imbere yambaye igitenge gishushanyijeho imineke gusenga biramunanira amasengesho arayica kubera kubona imineke gusa ishushanyije ku gitenge kuko nibyo bintu yari azi paul rero yari yarigishijwe kurya ibiryo biryoshye by'amoko yose ariko kandi yiga nikindi kintu yigishwa no gusonza akabura bya biryo bikomeye n'ibyoroheje ibyo nabyo yari yarabyize mu nyigisho nyinshi paul avuga ko yize kugira ngo agere ku kigero cyo kunyurwa ariko kandi muri izi nyigisho yize avuga ko zigoye zose ndetse ko nawe ubwe ashingiye ku bupawuro sinzi niba ari ubupawuro cyangwa ubusaburi bwe ashingiye ku myaka afite ashingiye ku mashuri ye ashingiye kuri kavukire ye ashingiye ku bunararibonye afite atari kwishoboza kwiga ibyo byose ahubwo ari christian amuha imbaraga zo kubyiga kunyurwa rero ni ukugira kwizera ku kwemeza kw'imana ariyo iha bose byose kandi bitanga itishama bikagutera kubaho ukwiriye kuburi ndetse ukora icyo ukwiriye kuburi gukora ako kanya ikindagisubiramo kunyurwa kunyurwa naguhaye ubusobanuro bwinshi ubusobanuro bwa mbere ni ukugira kwizera kukumenyesha cyangwa kukwemeza neza ko imana iriho abantu ibintu byose kandi ikabitanga mu buntu bwinshi itishama itagira kwikanyiza itagira ubutoni uwiroboneho undi n'ubwumutishundi kumenya ibyo bintu bikagutera kuba aho ukwiriye kuburi ukora icyo ukwiye kuburi gukora mbibutse ko kubura umurokore ntabwo bikubuza uburenganzira ntabwo bikuvanaho inshingano za hano mu isi niyo mpamvu imana na madamu mbere y'uko adama acmura yari afite inshingano zo gukorera iri ingobyi ya edeni kugira ngo abane naryo ntabwo gukora kwa Adamu ari igihano imana yamuhaye oya ahubwo byari mu nshingano imana imuremo n'ubisoma neza urasanga imana ikimushyira mu ngobyi ya edeni yayimushyizemo kugira ngo ayikorere anita amazina y'ibindi bintu ntabwo gukora ari igihano ahubwo gukora byari inshingano bityo rero kunyurwa ni ugumenya ko imana iriha abantu ibintu byose ariko kandi bikagusobanurira ko ahantu uri ukwiriye kuba ahantu ukwiriye kubura niba muyandi magambo ukwiye kuba uri mu kazi ntabwo ukwiye kuba uri mu buriri kuko tugira abarokore bashobora kwicara bakarya mu buriri mu masaha y'akazi ntabwo ari byo ni ukubaho ukwiriye kuba uri ukora icyo ukwiriye kuba uri gukora ako kanya ibyo ni ibyo kunyurwa bikuzanira niba ucuruza agataro menya ko bazinduka mu gitondo ubu amasaha yaguma murugo se gato twemera kuzinduka aya masaha abantu bajya kuranguranya bwoko kwa mutangana bazindukaga zinduka aya masaha utangwe imari ya mbere urwo surubantu ni nziza nyine amasaha yawe yo kuba uri kurangura ubu aho barangurira urangure ibyiza bikwiye kurangurwa ibyo ni umuntu wa mbere ugira kunyurwa hanyuma ukabaho udahangayikishijwe n'ibyo udafite ubu ahubwo ukishimira ibyo ufite n'iyo byaba bisa nk'aho ntabyo ufite iyi ni nicyo cya mbere nibwo busobanuro bwa mbere bwo kunyurwa ibi kandi ni ibitekerezo byanjye Nshingiye ku by'imana yambwiye n'ibyo yangishije muri bibiliya nasanze ko icya mbere kunyurwa kwa mbere cyangwa icyo twakita kunyurwa namba wani ni ukugira kwizera ku kumenyesha ko imana yo itanga byose ikabiha bose mvuze byose ntuwumvemo na kimwe ngo ugire icyo uvanamo ni byose kandi ntugire n'abantu bamwe wumva ko ariyo ibaha abandi atari ibaha aho yaba ahubwo niyiha bose ikabaha n'ibyo abantu batunga byose ikabitanga itishama itarobanuye ku butoni y’umujinya nta ni kugononwa imana ifite ariko ikabitanga kubwo ubuntu bwayo yishimye hanyuma umuntu umaze gusobanukirwa iki kunyurwa bimuha kuba ahagomba kuba ari akora icyo agomba kuba ari gukora hanyuma umuntu bikamuzanira noneho ibyo bintu byose bimuzanira kudahangayikishwa n'ibyo adafite ku buta bifite ntuhangayike ukishimira ibyo ufite n'aho byaba bisa nk'aho nta byo ufite hari igihe abantu bakubwira ko nta byo ufite ibingibi niba ariko hari ibindi ufite niba ufite ubuzima buzima bwishimire n'ubwo nta biryo bihari niba ufite ibiryo ariko urwaye ishimire ko n'ibyo biryo bifite aka ni ibintu byinshi icya kabiri kunyurwa ni ugusobanukirwa imana byisumbuyeho bivuze ko kunyurwa twavuze ko babyiga ntabwo kunyurwa ari impano nta n'uko kunyurwa wabisengera rwose wita igihe ubisengera kuko ntacyo byakumarira ahubwo kunyurwa ni ishuri ni isomo barabyiga ntabwo ari ibintu byiza na gutya ni ugusobanukirwa imana byisumbuyeho mbese muri ayandi magambo ukamenya ubuntu bwayo ukamenya imbabazi zayo ukamenya urukundo rwayo ukamenya gukiranuka kwayo ukamenya kwera kwayo ukamenya n'ubushobozi bwayo ibi biransunikira cyane kwibuka isengesho nehemiya n'abantu bari kumwe nawe basenze mu gice cya cyenda niryo segisho rirerire reba muri bibiliya ariko ni nisengesho riryoshye cyane reka nibuze dusomeho imirongo mike mu gitabo cya nehemiya igice cya cyenda nehemiya ni igitabo kibanziriza esiteri gato kuko ni ibintu bivugwa cyangwa ni ibintu bimeze nk'aho ari bimwe gikurikira izira igice cya cyenda nusoma urasanga kuva ku murongo wa kane titire y'ikinyarwanda baravuga ngo batura kwinangira imitima kwabo ariko reka nkubwize ukuri iri senge iyo abaga byakundaga twarisoma ariko igihe ntikiwidukundiye mba rero uza gufata umwanya urisome nushaka gufata pose kuko ibirabizi ko uri kubireba bafata pose ugasoma iki gice cya cyenda kuva ku murongo wa kane baricaye barabanza bakurura imana ya isiraheli barayibutsa barayibutsa bibuka gukomera kwabo kwayo bibuka gukomera kwibyimbaraga bakoreye bibuka amateka yabo nayo kuko na bibabwiye ngo uku kunyurwa ni ugusobanukirwa imana byisumbuyeho bivuze ngo ni ukubanza kwibuka imana mu mbaraga zayo no mu bushobozi ifite barabanje barabikurura bibi kukura imana ari mu ijuru n'isi bibi kukura imana atoranyije burahamu bibi kukura imana bavanye imwe giputa bibi kukura batungeye mu buta y'ibyo bintu kubyibuka bo bari barabyibagiwe barongera barabyibuka bivuga ngo bari babizi nawe kugira ngo ugire kunyurwa ni uko umenye ibi ukwiye kubyibuka reka dusome umurongo wa gatandatu wonyine Nehemiya ni hemiya igice cya kino murongo wa gatandatu aravuga ngo ni wowe witeka ni wowe wenyine ni wowe waremye ijuru n'isi ni wowe waremye ijuru n'ijuru risumba ayandi n'ingabo zaryo zose n'isi n'ibirimo byose n'amanyanja n'ibiyarimo byose kandi n'uwubeshaho byose n'ingabo zo mu ijuru zirakuramya icyamaka akantu gasomuka kumva basobanura imana barongera barayikurura noneho urwego bumvaga rw'imana rurahinduka rurazamuka bumva ubushobozi bw'imana nkwibutse ko nyine kunyurwa ni gusobanukirwa imana byisumbuyeho ikindi gikomeye ni ugusobanukirwa uwo wowe uri we kunyurwa ni ugusobanukirwa imana byisumbuyeho hanyuma ugasobanukirwa uwo wowe uri we wibuke ijambo rimwitangirigice cya mirongo na gatandatu uburyo twebwe turi twe n'imana turi turi konforome imana yaturemye yirebyeho kandi ituremano ngo urukundo rwinshi rudasanzwe rutuma idashobora kutubabaza kumenya icyo uri cyo wowe uri uri umushinga w'imana ntabwo imana yapfa gusa umushinga wayo nta kintu na kimwe kibi cyava ku manakije kuri wowe kuko uri wo kanini cyane mu maso y'imana icya gatatu ukamenya impamvu uriho paul yandikira befeso mu gice cya kabiri mirongo wacumi yaravuze ngo twebwe turabe imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri christos iyi imana iteguye kera ngo tuyigenderemo ibyo dufite impamvu turiho ntabwo turiho gutyo gusa ntabwo turi impanuka nk'uko rikoraniro byanditse oya ibyo bintu kunyurwa nabyo bikusobanurira iyo umaze gusobanukirwa impamvu uriho bizamura impamvu zo kunyurwa kuri wowe zikiyongera ntabwo uba uhangayitse kuko ibi bintu urimo hari inzira imana dizayini inzu ugomba gucamo ntabwo ari wowe ugomba kuzana ibintu muri iyo nzira ahubwo nyiri inzira ni wabiteganyijemo ibintu byose biri muri iyo nzira iyo ubashije gusobanukirwa imana byisumbuye ukamenya imana mu bugari bwayo mu burebure bwayo ugasobanurikirwa ugasobanukirwa uwuri wowe ikindi ukamenya n'impamvu uriho hari ikindi kintu gikomeye cyiza usobanukirwa ahantu uva ugasobanukirwa n'ahantu uri kujya utazi ahantu ava ntashobora kumenya ahantu ajya arakomeza akizengurukaho ariko umwana utsaho wiheburaye mu gice cya cumi na kimwe kuva ku murongo wa wa cumi na gatatu reka naho tuhasome wumve abantu abaheburayo 16 ubwo navuze ngo tuasomg u akoaikebahebuayo uyu mwanditsi yavuzeho amagambo akomeye kandi ashimishije ukwiriye kumva aravuga ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranyijwe ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari nabimukira twumvikane wabyumvishe bavaga bari abashyitsi n'abimukira mu isi bari hano mu isi ariko bari kugenda ntabwo batuye n'ibyo batungaga byose babifataga nk'impamvu y'urugendo gutunga amazu gutunga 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 ibyo bintu byose babifataga nk'impamba y'urugendo ntabwo babifataga nk'impamvu yo kwicara bagatuza bakavuga ngo ni abashyitsi nabo mu isi abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ibi tubyumvikane ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijoro nicyo gituma imana idakorwa n'icyo zo kwitwa imana yabo kuko babiteguriye umudugudu bazi neza ko ibyo batunga byose mu isi babifite batanabifite kera twajyaga turirimo ngo ''isi turimo none si yo iwacu tuzimu katugi katugiwacu mu ijuru'' iyo yo mind iza mu mitekerereze y'umukristo wamaze kunyurwa nkwibutse ko ntabwo atakaza impamba impamba arayigumana ntabwo abaho nk'udakora ntabwo abaho nk'utashaka kubaho mu isi nibyo abaho ahinga abaho acuruza ariga arafiyansa ariko avuga ngo iyi yose ni impamba iwacu ni mwijuru ibi bintu bituma uva muri ubu buzima bwo gushaka gutura hano ukarenga ubuzima bwa hano mu isi ukarenga ubuzima tubamo bwa biracitse ndetse n'ubuzima bwandagirane ahubwo ukumva amahoro atemba nk'uruzi nubwo waba uri mu gihe cy'intambara amahoro atemba nk'uruzi yo mu mutima ni amahoro umuntu agira kandi hanze induru z’intambara zihari ariko mu mutima wo kumbara aratuje kuko ntabwo ikimuha gutuza ari ubwinshi bw'ibimugose yesu yavuze iri jambo muri ruka avuga ikintu gikomeye reka iri jambo naryo ndisome kuko yaravuze ngo ntabwo ubugingo bw'umuntu buva mu bwinshi bw'ibyo atunze ntabwo abantu iyi myumvire turayigeraho yo kumenya ngo icyubahiro umunsi iki kigisho kinzamo numva imana iri kumwira kwigisha abantu kunyurwa reka nako nkavugeho byaranangaje nari ndi mu nzira ndi kugenda numva ijwi rihamagaye rirambwira ngo ese ugukura ko umuntu uzi icyo ari cyo ni umuyenzi uringanya numva riransubije ngo ntabwo gukura k'umuntu kuva mu myaka afite oya ahubwo gukura k'umuntu guterwa no gusobanukirwa icyo umuntu ari cyo kandi uko gusobanukirwa ibyo bituruka ku mwana numva ndikanze mu gihe nari nkiri muri ibyo ntari abisobanukirwa iyo ifite eshatu zambayeho n'indi nicaye kuri moto ndi kugenda n'indi ndi kujya muri bino buzima bwacu bwa buri munsi bwaza buri nshya nabonye ukuntu umunyonzi ahutaza umugenzi akamutuka ko umugenzi agenda nabi mu muhanda numva ndikanze mu gihe bikiri aho mbona umumotari yarakubise umugenzi aho umunyonzi avuga ati twari umugenda nabi mu muhanda nigiye imbere gato ivatiri hari itugonze ivuga ngo umumotari ntwaye agenda nabi yavatiye uko yagakomeje nabwo nabonye amayiventi muri uwo muhanda kugira ngo nicyo kintu ntibumve mbona yavatiye igeze imbere ya bisi zino kwasiteri zo mu mujyi ntege nyine zikayivugiza umuntu niko igenda nabi uwo muntu ari cyucu ucyenda nabi ariko disi kwasiteri igeze imbere y'igikamyo yesu we ugira ngo nayo si yayindi yahoze icisha bugufi izindi modoka nibwo nasobanukiye cya kintu ngo ntabwo agaciro k'umuntu akahabwa niryo jambo yose yavuze muri ruruka igice cya cumi na kabiri wa cumi na gatanu ntabwo ubugingo bw'umuntu bugira agaciro bitewe n'ibyo afite n'umuntu uwakuze ikikubwira ko wakuze ni uko wubaha umuntu udashingiye ku byo atunze no ku cyo ari cyo donkwa titira afite ahubwo kubaha umuntu kuko ari umuntu nicyo kizakubwira ko kukuze natunguwe no kumva bene iryo jambo niba uri umuyobozi ku rwego runaka wiha abantu serivisi ushingiye kuko baje bambaye ahubwo uhu umuntu serivisi kuko ari umuntu mwene data ubahira umuntu kuko ari umuntu yaba aze asuzuguritse mu maso y'abantu agaragara nk'ukennye cyangwa aje yubakwe nicyo kizakubwira ko wakuze tugira abantu basaza akagira imyaka mirongo cyenda ariko atarigeze akura mu mutwe kuko umutwe ntigeze akura aracyabona abantu baciriritse akabafata nk'aho bagupfa ahubwo abantu be yumva ko arabe nibo bwo kubaho ntabwo urakura kuko ikizakubwira ko wakuze ubu za buri dogiteri ariko nubona amayibobo mu muhanda umenye ko uri mugenzi wayo nawe ari mugenzi wawe nabivugaho byinshi ariko reka tugari kuri iki kintu cyitwa kunyurwa uku kunyurwa rero niko kugusobanurira umuntu akamera gutyo akaba afite amahoro mu mutima kandi hanze intambara zihari icyaka kega tatu kunyurwa ni kuzanwa n'ubwiza n'ubwinshi bw'ibyo utunze nk'uko bisaba bivuze mu gice cya cumi na kabiri mirongo cumi na gatanu twaba tumaze gusoma muri ruka ahubwo kuzanwa no gusobanukirwa imana utunze iyo umaze gusobanukirwa imana utunze biguha amahoro ukumva ubaye utuje unyuzwe kunyurwa kandi si ukubaho ubuzima bwa ntibindeba cyangwa ngo ntacyo bitwaye ngo umere nk'uwiyahura hari abantu babayeho muri bene ubu buzima ntacyo akora ntacyo ashaka gukora ntago ari ikibazo cyo kunyurwa aho baba bafite ikindi kibazo we ntari buvugaho uyu mwanya ahubwo kunyurwa ni ukwishimira gukora cyane no kunezezwa n'umusaruro bitanga ukuze cyane ukarutunga cyane sava ukabyishimira uko ni ukunyurwa ukoze cyane ariko ukunguka duke ukabyishimira sava uko ni ukunyurwa ibi bintu ni nibyo yose yabwiye abasirikare mu gice cya gatatu cyo cyaruka umurongo wa cumi na kane yaravuze ngo n'abasirikare nabo baramubaza bati natwe tugire dute arabasubiza ati ntimukagire umuntu umuhonjesha cyangwa ngo mumurege ibinyoma kandi ibihembo byanyu bibanyurwe bibanyure ibihembo byawe bivuye mu murimo wakoze bikwiriye kukunyura utagiye gushakira utundi tuntu ku ruhande icyo ni cyo bita kunyurwa kunyurwa kandi ntigukuraho gusenga no gusaba ibyo twifuza kugeraho cyangwa ibyo twifuza gutunga ahubwo rwose gutanga umudendezo usesuye wo gusenga no gusaba utuje kandi wizeye nk'umaze kubihabwa kuko uzi neza kuwiteka asohoza ibyo abamwubaha bashaka kandi azumva gutaka kwabo ngo abakize nk'uko Umwanditsi isohoza bera byanditse muri za buri na mirongo itanu na mirongo ine na gatanu mirongo cumi n'icyenda kandi ndetse imana ukayisobanukirwa ko yita ku mubabaro wabo ikumva no gutaka kwabo nk'uko za buri ijana na gatandatu bivuga ku murongo wa mirongo ine na kane nabwo iyi mirongo se niba ujya kuyisoma ariko kuyivuga ni ukwira ngo ufate umwanya utuje uyisome iyo usomye igitabo cya Yobu yongeze kuri yobu ntumbanyi ngize ubwoba uyu mugabo yari icyitegererezo cyiza cy'umuntu wize kunyurwa kandi abifata cyangwa abisobanukirwa agitunze byinshi cyane bitagira akagera amateka agaragaza ko Yobu yari umukiriya utunganye kandi wubaho imana akirinda ibibi yari umukire cyane kandi yari afite abana benshi yari afite abahungu barindwi n'abakobwa batatu ndetse yari we mukire wa mbere mu gice cy'iburasirazuba bivuze ko atari umukire mu gihugu cye gusa ahubwo ari umukire wa mbere muri ibyo bihugu byo muri icyo gice kandi ubwo wari umukiranutsi utunganye wirinda ibyaha bisobanuye ko yari yarasobanukiwe neza imana cyangwa yarisobanukiwe byisumbuyeho azi neza ko we ubwe n'umutima ubwenge n'umubiri ibyo atunze birimo ya mashyo ya mirima n'ubundi butunzi bundi yari afite mu rugo ndetse asobanukirwa neza ko umugore we n'abana be byose yabihawe n'uwiteka iyo wajyaga yicaye akareba umugore yavate imbawe iyi ni imana ni imana y'amayi niyo yayijyana ntabwo twagirana ikibazo aba bana ni imana y'amayi buri kintu cyose yobwa kubera kunyurwa ntabwo bivuze ko kunyurwa buri gihe bica mu mibabaro oya oya rwose ahubwo tumusobanukiwe ko kunyurwa biva no mu gusobanukirwa imana byimbitse cyangwa byisumbuye ku rundi rwego ni kuko nibyo byabaye kuri yobu yobu yari yarizeze kunyurwa niba nta kibazo cy'ubukene afite ntabwo rero abantu banyurwa ari abakene gusa ahubwo abantu banyurwa n'abasobanukiwe neza ingano y'imana bafite uko ingana muri bo muri cya gihe haze imbitsi enye cyangwa se abantu batangaza amakuru y'incamugongo nicyo imbitsi mu kinyarwanda bivuze zimubwire ibyabaye ku matungo ye ku nngamiya ze ku buhinzi bwe ndetse no ku bana be kuko murabizi mu gice cya kabiri n'ibyabaye yewe ntigeze abyunubira ahubwo akomeza gushima imana yavuze amagambo akomeye ndetse adashoboka ku muntu utarasobanukiwe no kunyurwa icyo ari cyo mu gice cya mbere mu murongo wa makumyabiri n'uwa makumyabiri na kabiri haravuga ngo maze yobu ahera ko arahaguruka ashishimira umwitero we arimoza yikubita hasi arasenga ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira mu nda y'isi ntacyo ntambaye uwiteka niwe wabimpaye ibavuze wenda ntabwo nabisobanuye ruguru yahuye n'ibyago bine bibiri biturutse mu mu mikorere cyangwa mu miterere y'isi n'ibindi biturutse ku bantu ahantu iyo umuntu ageze wenda ari ikigisho cyo kwigisha kuri yobu yobu yahuye n'ibintu bine biteye ubwoba mu myizerere y'abantu bo mu gihe cya yobu kuko yo bagaragara ko mu mateka agaragaza ko ashobora kuba yarabayeho mu bihumbi bibiri mbere yo kuvuka kwa Yesu bivuze ngo ababayeho mbere ya baburahamu bo bizereraga ko ibyiza biba ku bakiranutsi bibi bikaba ku banyabyaha kandi imana ariyo ihana abanyabyaha ikagorora abakiranutse hanyuma yobu iyoboweho n'ibintu bine bikomeye Icya mbere umuyaga warahushye wica abana icumi ba bayoba ubaturaho inzu iyo ni katastrofe na dore ko ni ikiza cyo mu isi bivuze ko bo bari bazi ko giterwa n'imana bivuze ko yobu yagomba kwikanga bateye imana n'inkore kuko ko inshuti zaza kumubwira nyuma nusome igitabo cyawe se buzabyumva ibyo bikivaho hahita hazaho abaseba baraza bajya mu ngameze barazitwara barazinyaga icya gatatu nanone ni katastrofe natirere umuriro ngo uturuka mu ijuru uraza utwika ahantu hose rero ahinze ibi nabyo ku myumvire y'icyo gihe ngo bari bazi ko nyine ari imana yabiteye niyo mpamvu mu nshuti ze zose agaze zamushinjaga ntabwo ibintu byakubaho utacumuye ku mwana icya kane nacyo kandi ni ikintu cy'abantu abandi bantu baraje bica abagaragu be inshuti ibintu byabaye kuri yobu bu byose atanabikoze kwa rukumanipira yobu kugira ngo amwereke ko ibyo bintu bikozwe n'imana ariko biratubwiye ngo muri byose iyobo ntiyakoze icyaha haba no kubiherereza ku kuimana iyi myitwarire mu gihe kimeze gutya igihe cyo gufasha abana icumi rimwe kwiga ibyo wari utunze hafi ya byose n'ibindi igaragaza ko kunyurwa kwa yobu kutakomokaga ku byo yari azi nk'ibyo atunze ahubwo kwakomokaga ku kuba yari azi neza uwiteka gukomoka ku gusobanukirwa neza imana yabimugabiye ndetse ikamugira umuntu wa mbere ukize ibi ni ibintu bikunze kugora abenshi batekereza ko kunyurwa inyigisho zikwiye kwigishwa bakeneye ni kenshi usanga tuvuga ndetse n'abahanzi benshi babihimbyemo indirimbo nyinshi bamwe bavuga ati ndanyuzwe abandi ndanyuze n'andi magambo menshi agaragaza kunyurwa ariko wareba ukuntu tubayeho ugasanga rwose tubayeho mu buzima bakana ibyo abakristo benshi bigishijwe ko kumusaraba ibintu binagana mbese gukizwa n'umunyenga batikizwa urebe imirimo y'imana urebe ibintu imana igukorera gukizwa bizana imigisha mu buzima bw'umuntu n'andi magambo menshi aryoheye umutima ararikira abantu gukizwa ngo bakire ariko ukwiriye no kwibuka ko utazigera ubone imana n'amaso yawe cyangwa nkubone ukiri hano mu mubiri ahubwo tuyibonera mu mirimo imana ikora ntabwo gukizwa bikuraho kugeragezwa nta nubwo gukizwa ari garanti yo gukira nibyo koko dufite abakijijwe bakize ariko dufite abakijijwe bakennye ahubwo gukizwa kuzana itandukaniro hagati y'abakize bakijijwe n'abakennye bakijijwe bigahita bibatandukanya burundu n'abakize badakijijwe n'abakennye badakijijwe kuko abakize badakijijwe bahorana icyaha cy'umururumba kimwe si ayavuze mirongo itanu na karindwi cumi na karindwi cyatumye imana irabatimbura wenda nacyo turakigiraho umukanya bahora bumva bashaka gutunga ibyabo hari n'imigani myinshi kandi si ikinyarwanda gusa ngo umugabo nurye utwakarya n'utw'abandi ubwo ntubwo gahunda njyewe n'ikibazo nyine cyo kutanyurwa kandi n'ibyo usigisha ihurikangurira abantu kurya utwabo no kurya utw'abandi umukire ukijijwe ubu yigishijwe no kunyurwa arabizi abayeho ibyo atunze bimunyuze ariko ntibimubuze no gusengera ibyo adatunze ariko uko gusenga twabonye ko gusenga ni umutuzo udasanzwe kuko uzi neza ko byose biva ku mwanda umuke n'ukijijwe ibyo adafite nta bwasha shamadukira kubishaka no mu nzira mbi ariko umukino udakijijwe niwe amajoro yiba donkwa nyine nta kunyurwa agira ndaza gusoza mvuga ko kunyurwa ari ikinyuranyo rwose cy'ubugugu uyu munsi ntidukeneye kuremerwa ibindi bintu bishya ahubwo dukwiye gushishikarira gusobanukirwa ukuntu ibintu by'imana yacu cyangwa se ibintu byacu imana ibitegekesha ubugwaneza n'ubwenge burutaho maze tukikoreza amaganya yacu yose imana tugaturiza yesu turorere kwishingikiriza ku byisi nkuko Yesu yavuze ko ubugingo bw'umuntu cyangwa agaciro k'umuntu kataturuka mu bwinshi bw'ibyo atunze mbere magabo ntabwo umunagi umuntu nuko atunze umunagi ugumuntu nuko imana amugize umuntu tu semploma ab'umunyabyaha ab'umukiranutsi ni umuntu ikinyuranye cyo kunyurwa ni umururumba mu buzima byakugora kuganira n'umuntu mukuru cyangwa kubona umuntu mukuru utahita yibuka mu bwana bwe abana bagiraga umurumba kuruta abandi ibi nk'ibivuga nki no gutegura iki kigisho nahise nibuka ama eventi menshi twajyaga tujyamo nk'ubukwe turi abana baduha ibiryo ku maparato hakaba hari umwana utamiza abiri babitaga abatamiza abiri cyangwa rutamiza yombi hano akaba acigatiye ibiryo n'ahanacigatiye ibindi mu by'ukuri mu kanwa biruzuye ibyo afite hano ntibiri bujye mu kanwa kuko mu kanwa ibikirimo ntibiramanuka ngo bijye mu nda ariko mvuze uko mbikora kwa mikoro ararayoye ayuzuye akantu mu gihe kuzuye uba urumva ibyinshi birimo biranagwa bimanuka n'ubundi kuko akantu kuzuye kandi ntari bwavare nyine habukanje akanje nabumburakanwa birajya bimeneka ubwo nyine arwaryo bwa hano haruzuye naho haruzuye mbega njyashaka no gukurura n'ibindi sinzi buri wese niba adateyibuka bene ubwo buzima nawe butarakubayeho ariko reka dusoma amagambo dusanga mu gitabo cyumuhanuzi uziriye isaya ariko reka duhere mu mubwiriza igice cyaho cya gatandatu umurongo wa karindwi noneho tuze gusuriza muri ayo muri iyo saya umubwiriza gatandatu karindwi ubu n'ibitabo bikurikiranye ukuntu ugenda gukurikirana cyane iyi isaha ni umubwiriza hacamo indimu za sarama gusa haravuga mu mu gitabo cy'umubwiriza igice cya gatandatu umurongo wa karindwi umubwiriza atangira avuga ngo iherezo rya byose ni urupfu niko ku murongo wa kuri titiri ivuga umurongo wa mbere aravuga ati hari ibintu nabonye mu isi munsi y'ijuru hari ikintu nabonye munsi y'ijuru kijya kiremerera abantu umuntu imana yahaye ubutunzi n'ubukire n'icyubahiro ntabwo ari byo umutima we wifuza byose ariko imana ni yo kubirya ahubwo umushyitsi akaba ari we ubyirira ibyo nabyo ni ubusa n'indwara mbi akomeza avuga ariko reka tugere ku murongo wa karindwi nasatse ko tuvuga ko ikihe cyihuta haravuga ngo imirimo yose umuntu akora abakorera inda ye nyamara ntashyira umururumba iyi saha ya mirongo itanu na karindwi cumi na karindwi haravuga ngo ariko byakabaye byiza duhereye ruguru gato reka dore ko mirongo cumi na gatanu basi arabanga ngo nimwumve uko iri mwe iyo iri hejuru cyane ituye hahoraho ivuga izina ryayo ni uwera iravuga iti aho ntuye ni hejuru kandi harera mbana n'ufite umutima umenetse wicisha bugufi kugira ngo mpembure imyuka y'abicisha bugufi mpemburere n'abafite imitima imenetse sinatungane iminsi yose kandi si nahora ndakaye iteka ryose kuko imyuka n'imitima naremye byashirira imbere yanjye cumi na karindwi icyaha cye cy'umururumba nicyo cyandakaje ndamukubita narihishe ndakaye ariko akomeza gusubira inyuma mu mu ngeso zikundwa n'umutima we aya ni amagambo ubona ko Yesaya saa yayavuze agendereye cyane gukangura no kugarura Abisiraheli mu murongo mwiza kuko bari barataye imana cyane ariko ndi gusoma iri jambo naje gusoma bibiriya ebyiri z'icyongereza zirantangaza ibyo twita vajoni kuko bibiriya mu kinyarwanda kugeza ino saa dufite bibiriya yera dufite bibiriya n'agatifu dufite bibiriya ijambo ry'imana dubariza aho ari mu kinyarwanda dufite ariko mu cyongereza aho bagira amavajoni menshi hari uyu murongo wa ya mirongo itanu na karindwi cumi na karindwi nawe usomye muri new international vajoni nsanga hano bakoresha umururumba ho bakoresha ijambo rivuga ngo sinful grid ni icyaha cy'umururumba ariko iri jambo grid rivuga intense and selfish desire for something special with power oru fudu ugenekereje mu kintu ubonavuga ngo umururumba ni ukwifuza cyane cyangwa kurarikira bikabije bitewe no kwikunda ku bintu runaka cyane cyane ubutunzi imbaraga n'ibiryo nicyo umururumba uvuga ariko iyo urebye muri vajoni yitwa niyo amerikani sitandadi bayibo ho ntabwo bakoresheje giridi bakoresheje ane jasiti geyini mu kinyarwanda wabyita amahugu cyangwa se guhuguza ari ari byo twa byo twita cyangwa se twakwita gutwara iby'abandi mu buryo no mu nzira zose byabo buteka mutwe byaba kwiba biciye icyuho cyangwa se gutwara iby'abandi ku ngufu byumvikane ko ari umururumba ari uguhuguza byose ni ikintu kimwe nkuko nabahaye urwo rugero ngewe nibuka bwo mu bwana bwanjye ukuntu abana bagiraga umururumba dore ikintu gitangaje nibutse mu bwana ntabwo ndibuvugeho byinshi kuko ndabizi neza abantu banyibuka hari umubyeyi yigeze yakubita umwana we barabakire barabakire cyane ngewe ntabwo mvuka mu muryango ukize pe mvuka mu muryango ukennye ukennye ariko ufite yesu rero hari abatetsa neza noneho igihe kimwe nsanga papa wari gukubita uwo mwana aramukubita cyane noneho aramucyuramo ati ko ntacyo ntakora ngo ngo ibiryo umururumba wawe ni nawe utumutabye iboha kandi koko uwo mwana ari igisamba we yari wa mwana bahereze isahani yuzuye ibiryo n'abandi babaha akarira kandi isahani ye y'ibiryo aracyayifite ntihabiriye ntihana bimaze nibuze ngo tuvuge ngo byashize n'abandi ntabwo babavuga n'abaha ibyiza nk'ibye kuko aho hari waba abana n'abandi babaha nyine babaha gutwa ariko yarariraga no kurya bikamunanira inshuro nyinshi agasiribanga n'ibyo akabimena ibi binyibukije ko n'ihene iyo uyiziritse ahantu hari ubwatsi ntihera ku bwatsi buri hafi ntirubiko ijya kurya uba hirya urumva umururumbo icyo ari cyo bituma rero ibyo ifite hafi ubwatsi yahe nifite hafi irabusira ibanga ugasanga ijosi ririnda gucika n'ikiziriko kuko iri kwikwedu urya kurya ibiri hirya ya nyamara isize ibiri hano hafi ni nako abantu bagira umururumba babayeho umuntu aba afite konti iriho amafaranga n'andi yo busa ariko nshuti nagutume kugura mitiyu ya magana inani aguhaye igihumbi ntugarurebe si urebe hari abantu nzi ngewe ndabazi bigeze barwana bapfuye amasogisi umutipe umwe yarayaguze ari inshuti n'undi abantu babana undi ayambaye gusa kandi nawe yari yambaye n'umupira ariko uwo bambaye amasogisi bararwana kugeza umwe mukomerekeje mbajyana kwa muganga nimwumve icyaha cy'umururumba kutanyurwa mu yandi magambo byabakurureho wowe ngo ikintu bapfuye b'amasogisi n'umupira mvuze bapfuye ko ngo yambaye neza agiye gutereta kugira umururumba no kutanyurwa mwene data imana ibwira ibwirabisire yababwiye ko icyaha cy'umururumba cyo twagenekereje mu kinyarwanda nko kwifuza cyane cyangwa kurarikira bikabije bitewe no kwikunda bigutera kuba wumva ushaka gufata utw'abandi n'utwabo byose ukatwegeranya marereza umutari ntibabirye kuko abenshi mu bana bose nzi bageraga umururumba ntibanabiryaga ngo babimare babiryaga bitamamarira ibintu bikomeye biryo rero umururumba ni ugushegera iby'abandi atari uko udafite ibyo kandi biguhagije ahubwo bitewe n'umutima mu wo kwikunda no kwikubira ndetse no gushaka kwishimisha mu byawe n'iby'abandi utitaye ku bandi n'aho bo baba bari kurira cyangwa mwagombaga gusangira ibyo uri kwaya ukarya ibyawe ukagerekwa n'ibya abandi reka nsozi kuko ubusanzwe muri urumba twakabikoze nk'ikigisho kwacyo kandi rwose ndumva imana n'impa andi mahirwe nzabikora nk'ikigisho kwacyo ariko byaba bigoye kuba nakwigisha kunyurwa sinanavuge kuri uyu mururumba ese mu buzima bwawe ubayehote unyuzwe iti uze gusubira inyuma uraza kumva icyo nabonye ko kunyurwa aricyo ntabwo kunyurwa ari ukubaho utitaye ku biriho ahubwo kunyurwa ni ukubaho wishimiye ibyo ufite ukabishimira imana kuko ari ibitanga kandi kunyurwa ni uko gutera umuntu gusenga asaba imana ibyo adafite kuko azi neza ko yabimuha reka dusenge imana mu izina rya Yesu ndagushimiye ntabwo kunyurwa twabivana ku babyeyi kuko isi ubwayo itwigisha ko dukwiriye kubaho tutanyuzwe ari wo munezero ubaho mu isi ari mpamvu kutanyurwa gutera bamwe kugambanira abandi bakabica kutanyurwa niko gutuma abantu besikoroka mu kazi kugira ngo babone amafaranga arenga ku mishahara kutanyurwa niko gutuma fraude zikorwa kutanyurwa niko gutuma ruswa zitangwa kutanyurwa kutanyurwa ni wo kuko nabyo paul handitse timoteyo aramurira ngo gukunda impiya ni umuzi w'ibi byose hatari uko yari amubwiye ngo abantu babeho amafaranga bayanga ahubwo iri jambo yakoresheje hariya yakoresheje ijambo mururumba kugirira umururumba amafaranga nibyo byo muzi w'ibibi byose kuko kugira uwo mururima nibyo bitera abakobwa gusambana kuko ari ibyo bifuza ntibabibone ndakwinginze duhe kunyurwa nk'uko wabashishije paul asoza avuga ngo mu bintu byose ibicuruzwa byose na kirisitu imbaraga natwe duhe imbaraga utwigishe kunyurwa dukize utwigishe kunyurwa twakennye urakoze kumva gusenga no kugenga kwacu bisabye imana n'izina rya yesu Amen.